turagarutse mu kiganiro cyacu rero nshuti muteze amatwi radiyo urumuri. Kuri radiyo urumuri tuganira ibintu byose mu kinyabupfura. Kuri radiyo urumuri tuvugisha ukuri ariko ntawe tugamije gukomeretsa. Kuri radiyo urumuri nta kintu tutaganiraho cyane cyane iyo kireba inyungu z'abanyarwanda. Niyo mpamvu uyu munsi twateganije kuganira kuri iyi ingingo ikomeje kugibwaho impaka n'abanyarwanda hirya no hino, kandi tugasanga muri izo mpaka hari ibintu twashaka gusobanukirwa. Niyo mpamvu tuba twatumiye nk'ubu ngubu abantu babifiteho ibitekerezo byagutse kugira ngo bagire aho badufasha kugera mu ntekerezo kuri iyo ngingo. Turavuga kuri jenoside yakorewe abahutu, aho bamwe mu banyarwanda bayihakana bagatanga impamvu zitandukanye, hakaba n'abandi bayemera. Ariko ubu ngubu twari tugeze mu kiganiro aho abanyapolitiki bagomba kugira icyo babivugaho. Niyo mpamvu twashaka kwifashisha bwana James Munyandinda. James Munyandinda, iyo abanyapolitiki cyane cyane nk'aba muri opposition bashaka kuvuga ku ngingo nk'iyi ngiyi, ese uburyo bwo kuyivuga, umuntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga icyo atekereza, ariko iyo uri umunyapolitiki uba utandukanye n'umunyarwanda usanzwe. Umunyapolitiki agira imvugo akoresha, akagira igihe avugira ibintu, ntavuga ibintu uko abonye kose n'aho abonye hose, kuko iyo abivuze bifata indi ntera. Iki kibazo cya jenoside yakorewe abahutu, abanyarwanda bo muri opposition bari kujyaho impaka cyane, bihereye ku banyapolitiki bavuze amagambo. N'ubwo uburenganzira bwabo muri demokarasi twemera, bakaba bashobora kuvuga icyo batekereza. Ese iyi ngingo ntabwo bari bakwiye kuyitekerezaho no kuyiganiraho ku buryo bwihariye butazamura ibibazo, butanakomeretsa aba cyangwa bariya. Bwana James Munyandinda, iyo demokarasi ivuga ku ngingo nk'izi ngizi, abanyapolitiki twavuze yuko iyo bagiye mu mpaka nk'izo bifata indi ntera. Ntabwo ari kimwe n'iyo abakorewe ubwicanyi bo ubwabo babiganira. Iyo demokarasi abanyapolitiki bacu b'abanyarwanda aho bazi kuyikoresha ku buryo butabangamira abanyarwanda. Bwana James Munyandinda. Urakoze bwana Simunga, kandi nagira nshimire muvandimwe Nshimiyimana Emery burya yasobanuye ibintu neza kandi andetaye mu buryo bwimbitse. Nagira ngo icya mbere, nk'uko yakoresheje ijambo ngo iyo utareba politiki yo ntibura kukureba, ibyo ni uko bimeze. Kuva isi yaremwa abantu babaho muri politiki, hakabaho abakina politiki, hakabaho n'abo politiki iraho ingaruka cyangwa se abikozaho imitwe y'intoki. Ni ukuvuga buri muntu wese politiki muko, ibyo birumvikana. So ikibazo turimo kuvuga uyu munsi ni ikibazo kiri sensitive, kiri sensible. Ni ikibazo cyakomerekeje roho z'abanyarwanda, urabibona. Kandi kikibakomeretse cyane cyane ko na leta iriho mu Rwanda ya FPR irakoresha iyo jenoside mu guhonyora, mu gutoneka bya bisebe bisanzwe bikiri bibisi, urabyumva. So ikintu gihe nshaka kubwira abanyepolitike bari muri opposition, iki kibazo ntaho bagihungira. Ikibazo cy'ibikomere by'abanyarwanda batibukwa, batemerewe kwibukwa, batemerewe kwibuka, ndavuga abahutu, ni ikibazo gikomereye igihugu cyacu, urabyumva. So biragoye kugira ngo
uri umunyapolitike muri opposition ngo we kutakivugaho, ibyo birumvikana, iyo ni logic, ntushobora naho wagihungira. ariko aho nanashyigikiye Jean Marie cyane nuko iyo kibaye politicized cyane kurusha uko cyaba ari ikibazo kijyanye n'ububabare bw'abantu, kiri emotional, kandi kikongera kikaba ari ikibazo kijyanye n'amategeko, urabibona. Iyo kibaye politicized cyane, aho mukomanze bibaza ko muje gukoresha iyo nyito nk'itike, urumva, nk'itike ya politike, political card, urabibona, nk'ikarita ya politike. Niyo mpamvu ishyigikiye igitekerezo cya Jean Marie Minane yuko nabaye nk'urugero rwa Kigali nayo kugira ngo ipuse jenoside iyambure n'izina ryari ryemejwe mbere, iyambike inyito yishakira. Ntago babikoze nka leta n'ishyaka riri ku butegetsi, bashyizeho umbrella, umutaka witirirwa abacitse ku icumu, urabibona. Ariko umutaka ukaba mu by'ukuri nta wari uhari, ni ishyaka rya FPR n'ubundi, ariko nibura bagira icyo bapfuka abantu bashaka kubwira ikibazo mu maso, urabyumva. So niyo mpamvu nanjye mvuga nti ikintu cya mbere abantu ahubwo banatekereze n'uburyo hajyaho organization cyangwa se n'isanzwe ziriho zitari political, zitazwi nk'amashyaka, urabyumva, kugira ngo zisunike icyo kibazo, ahubwo amashyaka afashe iyo organisme kugipusa no kukimenyekanisha, ariko amashyaka yo kuzajya ajya gukomanga agiye kuvuga icyo kibazo, urabyumva, haba hariho organization ikivuga, sinzi niba byumva. So niyo mpamvu njye navuga ni idea yo kudapoliticizinga iki kibazo ni nziza, ntibibujije abanyepolitike kukivugaho, kuko n'abanyarwanda batakivugaho amateka azakibabaza icyo bivuze, urabyumva. Ikindi, dukeneye demokarasi mu byo dukora byose nk'umuco tugomba kuzajyana mu gihugu cyacu. Bivuze iki? Bivuze yuko byanze bikunze hazaba ibikuta byo guhura n'abantu batemera iyo nyito n'iyo mvugo, urabyumva. So hagomba kubaho uburyo bwo kubasobanurira, kuko iyo ikintu gifite umwimerere wacyo, gifite evidence nk'izo Nshimiyimana yasobanuye, kiri self explanatory, kirisobanura, ni ukuvuga ngo biroroshye kugira ngo umuntu akonvenke utumva, buhoro buhoro, nta gushyira imbaraga, nta gufata inkoni ngo cyemere, nutacyemera uri umwicanyi. Ntabwo ari byo, urabibona, ntabwo ari byo. Ni ukuvuga ngo icyo twita demokarasi ni ukwemera spirit ya debate, spirit yo kuganira. Ibi ngibi abanyarwanda ntibabifite. Nibyo ejo Charles Kambanda yatanzeho urugero rwa Victoire Ingabire, Madamu Rwigara, Idamange na bariya bishwe, just kudeklara ibintu leta idashaka bihwanye no kugufunga. Icyo ni igitugu. So muri opposition twese uko dukwiye kubikora, dukwiye kumva ngo niba kanaka atabyemera, okay, arabihakanye, muhamagare mu kiganiro, mubiganireho rimwe kabiri gatatu, buhoro buhoro, uzasanga wenda azanabisobanura in future no kukurusha wowe, urumva. So kurusha uko wavuga ngo byemere utabyemeye uri umwicanyi, ntabwo ari byo, urumva. Ni igitugu. Ni ukuvuga ngo icyo gihe tuba tugiye aho gushyira ikirenge mu cyo turimo guhangana nawe, mu cyo turwana nawe, urumva. Nibyo ejo iyo ngaye na Professor Kambanda buri gihe ngira icyo mukuraho. Ejo urugero yatanze abantu bamwe rwababaje, urumva, ngo ese ngo niyo ushaka kubwirwa amagambo meza akuryoheye, ugenda kwa nyoko aba ari uyakubwira, kuko niwe ugomba kubwira amagambo meza yo ushaka. Ariko ku nyungu z'igihugu si ngombwa yuko, nk'urugero, si ngombwa ko njye ngukunda kugira ngo tubane mu gihugu, si ngombwa na gato. Si ngombwa ko nkunda Jean Marie Vianney ngo tubashe kuba, no, igihugu tukibanamo kubera indangagaciro, urumva. Icya mbere, kumenya kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu.
amenya ko gutunga urutoki Jean Marie ni icyaha, urumva, kumutuka ni icyaha, urumva, kumuhungabanya ni icyaha. Ahasigaye by'urukundo bizaza nyuma, niba mbona ko dukwiye gukundana, nta tegeko ryo gukundana ririho. So no muri democracy nuko twemere yuko hari abantu rwose bazavuga ati iyo nyito ya Hutu Genocide ntituyemera. Urabyumva? Ibi ntibigomba guca intege abumva ko ibintu byabaye babyemera bafite na preve, ahubwo biba bibahaye icyo bita challenge ku buryo bagomba ku brainstorming, bagomba gukoresha ubwonko kugira ngo n'abatabyemera kuko biri genuine, kuko bifite ibimenyetso, bazabyemere buhoro buhoro binyuze mu biganiro. Urabibona? So je muri iyo context niyo mpamvu mvuga nti abantu icyambere nibavuge akabaro bafite. Nta muntu utazi ko abahutu n'abatutsi bafite ibikomere ku mutima. Urabibona? So jewe niyo mpamvu mvuga nti ibi ndabibwira abanyapolitiki, ariko noneho niyo umuntu aje akubwira abanyapolitiki, kuko ni naho izi mpaka zose zaturutse, bwana James Munyandinda. Yes. Ziriya mvugo twagaragaje z'abanyapolitiki, ese bagomba kubivugira muri kiriya gihe? Ese kubivuga byari biteje ikihe imbere imitekerereze y'abanyarwanda? Aho ngaho niho hari ikibazo, kuko niyo rituma n'ibi biganiro twabikoze. Icyo rero nshaka kuvuga aho ngaho ni hahandi hazamo element ya democracy. Nemera yuko kuba ntavuga rumwe, ntumva ibintu kimwe na Jean Marie na Aloys Munga na Emery, iyo ni diyama ku gihugu cyacu. Ariko kuba tuvuga bimwe ni ishyano. Urabyumva? Ni ukuvuga ngo iyo muvuga ibintu bimwe, ni ukuvuga ko nta gihangano gishya mushobora kugira. Ariko iyo mutavuga bimwe, mugira ibitekerezo biri innovative. Mugira ibitekerezo biri innovative. Ni ukuvuga ibitekerezo bihanga. Nicyo nshaka kuvuga. Urabibona? So ndashaka kuvuga yuko abanyapolitiki ikintu mbasaba, kuko njye nta shyaka ndimo, rwose abantu babyumve, nta shyaka ndimo, ibyo biri clear. Ariko nk'umunyagihugu ukunda igihugu cyanjye, nakwita a good citizen, niko nakwita umuturage mwiza. Urumva? Nshyigikiye ko abanyapolitiki bakora inshingano zabo, ariko niba umuntu ashaka kubwira ngo twariciwe, twarapfushije, ndakeka ko ibyadukoreye ni genocide. Bishobora kuba ari ikintu cya mbere ko kumusubiza ikintu cyose agomba kubwira ati mpore, ati ibintu byarabaye, biteye agahinda, byagize ingaruka izi n'izi ku bukungu bw'igihugu cyacu, ku buzima bw'igihugu cyacu. Ni ukuvuga ngo umuntu banze wumva ikibazo cye. Urabibona? So icyo nicyo nabwo abanyapolitiki. Ikindi kintu, ibi bihe turimo dufite igihe cy'iminsi 100 yo kwibuka. Urabibona? Kwibuka. Twibuke yuko mu Rwanda ejo bundi nakoze ikiganiro n'umuntu witwa mushuti wanjye witwa Pascal Manirakiza. Twakoze ikiganiro ku bantu RIB yafashe. Muri abo bantu yafashe harimo umuntu wafashwe azira kwibuka abahutu bapfuye muri jenoside. Barabitangaza ko ari cyo bamufatiye. Urabyumva? So icyo nshaka kuvuga hano nuko nk'iki ni ikibazo abanyarwanda bagomba kumva. Niba uri umututsi, waba waracitse ku icumu, wari mu gihugu imbere, waba waravuye hanze, ugomba kumva yuko hari igice kimwe cy'abanyarwanda kiri mu kaga, cyahejwe, kandi bidakwiye kubaho. Turabizi ko amateka yacu yose kuva kera nuko bije biba. Abatutsi barahejwe, abahutu barahejwe. Eske nubwo buzima tugomba kubamo? Niba atari bwo tugomba kubamo, ni iki gikenewe? Ni ukuvuga ngo ni twebwe abanyarwanda hamwe kumva yuko tudakeneye na rimwe abantu baza kuyobora igihugu cyacu mu nyungu zabo bwite, badafitiye urukundo igihugu cyacu muri make. So uyu munsi abahutu, urabona ko ndavuga mvuga ibyo bintu byitwa amoko nk'uko abantu babyiyumvamo, nuko gimeze. Ni ukuvuga ngo abahutu bari hanze hano ni imfubyi. Icyo navuga ni imfubyi zidafite igihugu. Urumva? Zidafite igihugu kuko zimwe ubwo burenganzira bwo ku gihugu cyabo, zitemerewe no kwibuka abazo bapfuye igihe cya jenoside muri Kongo n'ahandi hose. Urabibona? So uyu munsi nawe uvuye bakavuga ngo ariko twakoreye genocide.
dore za report dore ibi n'ibi je nibaza yuko politicians icyo bagomba gukora, icyo bagomba kuvuga, icya mbere ni ukwakira abo bantu, icya mbere ni ukubagira impuhwe, icya kabiri ni ukubihanganisha, kubakomeza no kubereka yuko bari kumwe nabo. Je nicyo navuga muri make, ariko mu context yo gufata ikibazo kiri ku meza uyu munsi cyiswe ngo ni Hutu genocide, nikive mu maboko y'abanyepolitike, nibakivuge bakimenyekanisha, ariko bikwinjira mu bikorwa byo kugira ngo bagiselinge, bakomanga ahantu bakivuga. Kubera iki? Kubera ko nujya yuri mu ishyaka runaka okay, nuvuga ngo bazakora research, bazamenya uwo uri we byanze bikunze. Nuvuga ngo uvuye mu ishyaka ABCD, okay, iki nicyo kibazo mufite. So jewe wenda ndabona Nshimiyimana atemeranya nanjye ntacyo, araza gutanga ide. Icyo nshaka kuvugana nuko nihabeho organisme itari muri politiki ariko iri connected n'abanyepolitiki, yaba ari isanzwe iriho cyangwa se inshya bashyiraho, kugira ngo icyo kibazo cyavance. Iyo ni opinion yanjye, nuvuga ko itari final ya nicyo navuga. Urakoze cyane James Munyandinda kuri iyo bitekerezo. Ngira ngo tugira amahirwe hano kuko dufite umunyapolitiki buriya numwe kibaza ko ari we wagombye kudufasha. naje nk'umuresikaje umunyapolitiki, perezida w'ishyaka wa rimwe mu mashyaka yo muri opposition, atubwire imvugo yabo y'abanyapolitiki imbere yacu abanyarwanda. Ese aho ntabwo mushobora kuba mukoresha imvugo cyangwa se ibihe muvugiramo imvugo runaka, cyangwa se ingingo ikora ku buzima bw'abanyarwanda, ntimutekereze ku buryo bunoze bwo gukoresha ndetse n'imvugo inoze yo gukoresha, bikaba ari ibingibi turimo bikurura impaka, bizamura amarangamutima mu banyarwanda, akaba ari byatumye na jenoside ziba. Jean Marie Minani, nk'umunyapolitiki mwinenge, murebe mukurikije impamvu turi muri izi mpaka. Ijambo ryawe Jean Marie Minani. Murakoze cyane Bwana Simpunga kuri icyo kibazo mbajije no kunsubiza ijambo. Ndabanza gushimira abavandimwe James Munyandinda urangije kuvuga ijambo rye, hanyuma n'umuvandimwe Emery ku bitekerezo byiza batugejejeho. Umuvandimwe Emery, mbere yuko njya ku kisubizo cy'ikibazo cyawe, yigize kuvuga ati si tu ne t'occupes pas de politique, la politique s'occupera de toi, s'occupe de toi. Donc abantu benshi bashobora kugendera kuri iyo principe bagashaka kwigira abanyapolitike atari bo. Burya kuba umunyapolitike bifite n'impano, ntawe nteza muri urwo rubuga, ariko ngira ngo ibyo ari byo byose buri wese afite impano aba afite bitewe na capacité ye, bitewe n'impano Imana yamuhaye, bitewe n'ibiri mu mutwe we, bitewe n'ibiri mu bushobozi na education yahawe, ari yahawe n'ababyeyi, yahawe n'igihugu, ari yahawe n'amashuri. Ikibazo cyawe uti nk'umunyapolitike, ngewe ndashaka kubanza gusobanura hano ko nahaje ntambaye ingofero ya politike, niyo mpamvu nta nubwo ndibasobanurire iby'isangano FPP nyobora, ahubwo ndaza kubivuga nk'umucika cumu, abacika funi, kubera ko twebwe twacitse amafuni yo muri Kongo, ariko byose ni kimwe, ni ya materime gusa tugira, ariko twese turaba rescapé. Naje hano nk'umuntu wacitse ku icumu, niyo mpamvu nagira ngo mbanze nunganira abavandimwe ku ngingo za babanje kuvugaho. Ndashimira umuvandimwe ku bintu byinshi. Hakwiye kujyaho umbrella cyangwa se umutaka uhuza, cyane cyane hamaze kugaragara abantu bagiye barokoka ibi bintu by'ubwicanyi, kuko ikiduhurije hano turimo turavuga kuri jenoside yakorewe Abahutu. Hakajyaho umbrella organisation ihuza abarokotse ubwo bwicanyi. Ikintu cya mbere cyadufasha
bakabanza bakajya ukwabo bakaganira ku bintu byabo bakabinonosora neza bakabyigaho bakareba ibibazo birimo bakareba bakiga kuri izi ngingo zose aho kugira ngo wenda zigwe n'abantu batanazi n'icyo kibazo bavuga ngo ijoro riwariraye n'ibyo urakomereza aho ngaho bwana Jean Marie Minani. Yego mubwire ko icyo kintu gihuje n'icy'umwe mu badukurikiye kuri YouTube, amazina ye ngira ngo ntabwo ariyo yiyise Freedom of Speech Rwanda, ariko ngira ngo siyo mazina ye, ariko yatanze icyo gitekerezo nawe avuga ati icyo tubasaba mwe mutubwira ahubwo twe dukora iki kugira ngo iyo jenoside izemerwe muri UN. Reka ntimusubize icyo ngicyo ako kanya directement byanyuramo kugira ngo dutange ikirego muri UN cyangwa n'ahandi hose twabasha kubisaba. Impamvu bihuje n'icyo wari uvuze ni uko nyine ubaye nk'utanga iki gisubizo uvuga uti habaho umbrella, numva iyo cadre ishobora kwiga n'ibisubizo rwose simpunga iyo cadre nk'uko James Munyandinda yabivuze igatandukana n'ikintu cyitwa abanyapolitiki, kuko buriya abanyapolitiki tugira intere zacu. Reka noneho nambare ya ngofero mbivuge, buri wese agira intereze kandi tuba turi muri competition, hari ba opponent, hari abo mutavuga rumwe, hari abanzi, hari enemies, hari opponent, hari abo muvuga rumwe, hari aba supporters, abagufasha n'abatagufasha, abakumva n'abatakumva. Ugerageza gukina umukino nyine ngira ngo hari umunyapolitiki umuyize kubaho exactement, hakaba ari na bamwe bagiye bitwaza iyo politike yo mu rwego rwo hejuru cyangwa se n'izindi politike, noneho bakigizaho igice cy'abanyarwanda cyangwa se bagakora n'amakosa muri politiki. Nge rwose ibi bintu tubikuremo santima, ibi bintu tubikuremo amarangamutima, ni ibintu bikora ku kababaro, kuko iyo tubivuga tukabivuga nabi bitoneka ba nyiri gutonekana, noneho bya bisebe byabo tugakomeza tubikomeretsa. Nge nkumva abanyapolitiki nk'uko umuvandimwe James ndakomeza kumwibandaho yabivuze, wenda tuzabatume kujya muri Loni kujya kudusabira kwemeza, ariko ubwacu twamaze kuyemeza. Muti binyura mu zihe nzira rero? Reka mpite ngira kuri icyo gisubizo kubera ko wenda ntabwo ndi bushake kubafatira iminota myinshi. Nsubizo uwo muvandimwe wo muri YouTube. Inzira binyuramo hagomba kubaho umbrella, hagomba kubaho association y'abavictime. Abavictime bakidentifia, bakajya hariya bakavuga akababaro kabo, bagakomeza gutanga ubwo ubuhamya bwabo bukandikwa, ubuhamya bwabo bukabikwa kuri za, nk'uko tubivuga hano, kuri za social media, kuri za platform zitandukanye. Noneho hari step ikomeye niyo kujya muri UN, ati bica mu zihe nzira ngo tugeze muri ibyo bintu muri UN. Ofete habanza icyo bita raporo z'impuguke z'umuryango w'abibumbye. Icyo nicyo kintu cya iyo bigeze mu rwego officiel, kuko Loni niyo yemeza ku rwego rwa nyuma rwo hejuru ko icyakozwe ari jenoside. Ariko bibanza kuvugwa, kuko na jenoside yakorewe abatutsi ndumva barabanje muri 1994 igihe jenoside yabaga, ndumva no muri UN barabanje no kudiskita ku kintu bitaga G-World. Baravuga ngo iryo jambo G-World ntabwo rikwiye kuvugwa. Abanyamerika no banabirwanyaga, kuko bavuga ko iyo G-World bishaka kuvuga ngo genocide world. Iyo jambo jenoside riramutse rivuzwe, abanyamerika bashobora kugira inshingano, bafite obligation bategekwa n'amategeko basinye umuryango w'abibumbye ko bagomba kwintervene bakajya guhagarika ibyo bintu. Iryo jambo rero bagiye baryevita kugeza igihe RPF ifatiye ubutegetsi. Noneho RPF imaze gufata ubutegetsi rero, n'ubundi jambo jenoside rarikoresha rivuga ko ibyabaye mu Rwanda ari itsembabwoko, nk'uko byagiye Munyandinda yakomeje kubidusobanura ukuntu izo nyito zagiye zikurikirana. Noneho rero Loni yabigenje yabaje kohereza itsinda ry'impuguke. Iryo tsinda ry'impuguke niryo ryatanze raporo yemeza ko ibyabaye mu Rwanda babona ari les actes de génocide, bishobora bigiye mu rukiko ko bishobora kwitwa jenoside. Noneho iyo hamaze kubaho donc iyo raporo y'impuguke za Nations Unies ikoherezwa mu kanama k'umuryango w'abibumbye, donc Conseil de sécurité igatera noneho ikiga icyemezo cyo gushyiraho urukiko.
donc ako kanama iyo kamaze guterana rero donc ari unanimité bakemeza bati okay dushyizeho urukiko mpanabyaha kubera ko duhereye kuri raporo zakozwe mu Rwanda ko abatutsi bishwe bazira ubwoko bwabo, bishwe mu kivunge, bakora ibi n'ibi ibyaha by'iyicarubozo, byo gufata abantu ku ngufu, ibyo guhigwa hirya no hino. Donc ibyo bintu ni biremejwe, amaraporo y'impuguke yabyemeje, noneho bagashyiraho urukiko ruzakora, noneho bazakora ntuza investigation zo mu rwego rw'amategeko nk'uko muvandimwe Emile nawe yigeze kubivuga ku rwego rw'amategeko. Hanyuma iyo urukiko rumaze kujyaho mu manza za mbere ni naho hemezwa icyo cyaha. Urukiko narwo kujyaho ntibivuga, urukiko rushobora kujyaho rwakexamina bya bimenyetso abantu impuguke zatanze rukabirojeta, rukavuga ati bino bimenyetso duhereye iki kintu mwe mwavuze ko les actes de génocide, twe tubona atari les actes de génocide. Akaba ariyo mpamvu nyine nabwiraga abantu barokotse bino bintu kubyitondera bakabitangamo ubuhamya buri consistent, ni ukuvuga ubuhamya bufite ireme kandi bufite butarimo kubeshya, butarimo guhimbahimba. Nk'umuntu ngo akavuga ngo yari afite imyaka 4 ngo avuga ibintu byamubayeho, umuntu se yari afite imyaka 4 akavuga ibyamubayeho gute? Ntabwo bishoboka, bisaba ko wari ufite imyaka y'ubukure, cyangwa se icyo gihe ukavuga uti ngewe ibyo ababyeyi banjye bambwiye niba ariko sinabihagazeho nari mfite imyaka 4. Ntabwo wavuga wararokotse ariko ntabwo wavuga ibyabaye ufite imyaka 4. Twumvikane imyaka y'ubukure kugira ngo umwana abakibuka ibintu byamubayeho, ibyo byose ntabwo wahera ku myaka 4, byibura wenda 10, 8 gutyo 7, ahari wenda guhera kuri 7. Ibintu byambayeho niga muri primaire, nanjye primaire nabyibuka ku myaka 7, ariko 4 ntabwo mpamya ko imyaka 4 ntabwo umuntu ashobora kubyibuka. Donc icyo ni ikindi. Noneho donc ubwo shubije umuntu wo muri YouTube, ni ukuvuga ku bwanjye hari ikintu, hari urubuga rubura ni igihugu, kuko niyo twagira gute karagatsiko k'Ikigali kakiri ku butegetsi nkubwije ukuri ko kazabirwanya, gafite ingufu za politike, gafite ingufu za geopolitike, muri diplomasi gafite abarobiste hirya no hino, muri Nations Unies gafite abantu bicayeyo, byanga bikunda. Reba na dosiye ya Kongo, kandi dosiye Kongo ni igihugu. Urazi ko iki kibazo cyabaye muri Kongo ntabwo kireba abahutu gusa, abanyarwanda kireba n'abakongomani bo mu bwoko bw'ababantu simbizi, nabo bakorewe ibyo byaha bya jenoside. Na Kongo ari igihugu ubwayo ntabwo iragera kuri iyo step, ntabwo iragera kuri urwo rwego. Ni ukuvuga ngo rero natwe tugomba kwitonda ahangaha tukagenda etape par etape, kandi tukirinda kubishwaniramo, tukirinda no kubizanamo ya marangamutima ya politike nakubwiraga, ariko tukabivuga. Ntabwo bivuga ngo tubiceceke, ntabwo bivuze ngo abantu bakomeze gupfukiranwa, iryo pfunwe ryabo ripfukiranwa oya, ariko abanyapolitiki bo kubizamo rwose, bo kubizamo nibambabare, nanjye ntabyo nzajyamo, nubwo ndi ashyireho amburera irimo abantu b'abarescape ubwabo bari babyivugira. Noneho bwana Minani, iyo babijemo nyine bo babishwaniramo byanga bikunda. Abanyapolitiki nibo batangije izi mpaka ziri ku mbuga. Abanyapolitiki ntabwo ari abaturage, barashaka kwigizanyayo, umwe arashaka kugizayo, undi arashaka kugizayo. Kuko ngewe ntabwo nzi context, par exemple Charlotte yavuze muri raja, ntabwo nyizi, sizi impamvu yarivuze gutyo. Byansaba ko njya gukora analize ya context, n'uwamusubije nawe context yabivuzemo, kuko nawe yavuze ngo yamushije jenoside, yavuze ngo iyo jenoside mwakoze y'abahutu nta wenda na Charlotte yayikoze, simbizi. Ibyo ntabwo najya kuvuga ngo umuntu runaka ntafite dossier ibimperimeta kugira ngo mfite les deux dossiers hano ngo balance ngo yavuze kuri ngo yavuze. Ibyo uvuga nibyo, ntabwo ni ibintu byari byavugiwe ahandi, wenda habaye impaka hirya no hirya aho tutazi tutareba. Noneho we avugira biriya mu ruhame ku karubanda. Yego, nuko navuze nti wenda we wadufasha kumva umunyapolitiki, niba hari impaka bagiye mu rwego rwa politiki ahantu tutazi, abanyarwanda tutareba, ubivuze ukuri neza uti ntabwo tuzi context. Noneho akaza abanyarwanda akaduturaho imvugo, akaduturaho ibyo atangaza tutazi aho abivanye, kandi bifite ingaruka nk'izi ngizi. Niyo mvuga nti wenda wadufasha kumva impamvu ki abanyapolitiki badashishoza ngo barebe
icyo bagomba kuvuga, aho bagomba kukivugira, uburyo bagomba kukivugira, uburyo cyumvwa mu matwi ya kanaka kirumvikana gite mu matwi ya kanaka. Ibyo politike ni nka business, nta birura biryana, ntabwo birura biryana hagati. Politike ni nka business. Muri business uresha abashaka interese, abashaka inyungu ze. Nuko wowe iyo ukora business plan yawe, ariko undi kugenda ushakisha n'amafaranga hariya, ushakisha n'abakiriya. Nuko iyo uturanye n'umuntu mucuruza ibintu bimwe, byanga bikunda mugirana utuntu tudushyari. Uravuga ngo hariya hajya abakiriya benshi, ngo we nta bakiriya ugira, noneho ugashaka nawe ukuntu babakiriya bazakuzaho. Niyo mpamvu haza ibigi byo gukora za publicité, za advertisement n'ibiki byose kugira ngo uzamure imari yawe. Nuko politiki ijya kumera nka business. Nuko cyangwa se ni na business, harimo icyo kintu cya les intérêts politiques. Niyo mpamvu rero twe twavuga ngo muri ibi bintu by'akababaro k'abanyarwanda, muri ibi bintu biri za sujet sensible, abanyapolitiki bari bakwiye kubivamo. Noneho twe tukajya twebwe abasivili, ubwo nivugiye nk'umusivili, noneho tukajya tubaha ibyemezo byo twifuza ko bafataho imyanzuro, bajya muri discussion muri parlement cyangwa se muri za forum za politiki. Icyo kintu vraiment sizi abanyarwanda banyumva bafashije. Twazasaba uwitwa umunyapolitiki wese wo muri opposition iki kintu cy'abarescape, yaba ari abahutu yaba ari abatutsi, bakakivamo bakakirekera abarescape nyir'ubwabo, nyir'ibyo bibazo, bakaba aribo bidiskitira ubwabo hagati yabo, bakaba ubwo bashaka ibi bimenyetso, bakaba ari no bazababwira bati noneho mwebwe niba dushaka kugira ngo habeho etape yo kujya muri Loni, noneho nimudushakira umuntu twajyana turabifashishije kuri iki kintu kiniki. Ariko aho kugira ugikoresha kugira ngo akureho umwe cyangwa se agire gutabangamire uwundi. Hari akantu gato nshaka kurangirizaho, nakajyanye no kuba humble cyangwa se gusobanura mu by'ukuri byatubayeho. Ni c'est vrai que no ku ruhande rw'abahutu hariho abahutu batemera jenoside y'abatutsi, nabo hariho batayemera bavuga ati no, ibyo ntabwo yari imirwano hagati y'amoko abiri, ubwoko bumwe buraneshwa icyo gihe. Nabo bari baracukuye ibyobo, bari bafite imbunda, ese wenda no mu bicwaga abatutsi wenda nabo hari bafite nka grenade imwe cyangwa ebyiri, wenda nawe akitabara, cyangwa se pistoli cyangwa se imbunda runaka. Ariko ntabwo icyo ngicyo kuba yari afite iyo mbunda cyangwa se pistoli bikuraho ko abo bantu bishwe bazira ubwoko bwabo, bikuraho ko abo bantu bishwe mu buryo bubi, ko ibyabakorewe ari itsembabwoko. Icyo uvuze kirakomeye, kuko mu mpaka zagiye zigibwa muri za rezo sosiyo, hari n'abantu bagiye bavuga ngo abahutu ngo barishwe, ngo ariko ntabwo ari jenoside, ngo barababwiye ngo bajye baza bafate iminwa y'imbunda zacu, aho twagira ngo tukabarasa. Urumva ntabwo ndi kwishyira mu mwanya w'abahutu babyumvise biciwe ababo. Ashaka kuba bavuga ko ari abantu b'ibigoryi, b'injiji, batazi ko imbunda irasa, ngo babwiye ngo bagende ngo bafate iminwa y'imbunda, ngo bakabyemera, ngo bakagenda bakayifata. Koko ibyo bintu ubibwira abanyarwanda bahamagawe mu nama, bakagotwa, bakabateramo za grenade, bakabarasamo imbunda z'imizinga. Ubwo umuntu nk'uwo warokotse ubu bwicanyi yakwiyumva ate? Niyo mpamvu tugomba kwifata ibyo bintu by'imijinya. Justement mon frère Aloyizi, niyo mpamvu hagomba kubaho ikintu cyo kwevita umujinya, hakabaho ikintu cyo gusobanura no kuvuga ubuhamya bw'umuntu, akabuvuga uko byamubayeho, sibyo? Nta kushaka kugira ngo usesereze undi. Hakabaho gusobanura, abatari babasha kumva ibyatubayeho ejo bundi bazabyumva byanga bikunda. Tugomba gukoresha un langage iri soft, cyangwa se iri doux, un langage doux, yoroshye kandi idatsindagiramo abantu, kuko iyo utagiye gutsindagiramo abantu ibintu byakubayeho kandi wenda babivuganye emotion zawe ntibakumve, ubwo none haba hari ikibazo. Wa wundi utarabyumva, c'est vrai que kuri kote zombi, ari kuri kote y'abahutu no kuri kote y'abatutsi, habo bita les extrêmes. Donc hariho abaheza uruhande ruhariya mu nguni n'urundi hari. Donc ibyo mbivugiragiye kuri courbe de Gauss, kwa mu bintu by'imibare habamo ibyo bita groupe de Gauss. Groupe de Gauss bifite ibice bibiri, hari igice cy'ibumoso cy'igice cy'iburyo
cy'umurizo w'ibumoso n'umurizo w'iburyo muri icyo gice ariko icyiza ni uko bene abo bantu baba ari bakeya abantu bumva ibibazo ku buryo extreme hano i Burayi birahari i Burayi se hano mu Budage muri iki gihugu ndimo hari abantu kugeza uyu munsi wa none udashobora gukoza jenoside y'abajuifu kandi uzi Holocaust uburyo aho yageze bavuga ati reka ibyo bintu ntabwo byabaye twebwe iyo tuza gutsinda urugamba c'est vrai iyo abadage les vrais armes baza gutsinda urugamba ntabwo iyo jenoside y'abajuifu iba yaravuzwe iba yaranditswe donc aha ni naho rero ubonera imbaraga z'igihugu kutagira igihugu kutagira space uvugira muri ibyo bintu ni ikintu gikomeye ngewe numva amonavi abarokotse nanjye ndimo tugomba gufata iya mbere Rodova tukavuga ibyatubayeho tukavuga akabaro kacu tukagerageza no kugasangira n'abandi kugira ngo bakumve ariko nawe tukumva n'akabandi noneho ariko tugafata na Rodova kugira ngo twikize ibikomere kuko nta wundi uzabidukiza donc abatarabaye muri ibi bintu abanyapolitiki batabaye muri ibi bintu abanyarwanda bandi batabaye muri ibi bintu ntabwo ari inshingano zabo byo kugira ngo kuko baca umugani mu Kinyarwanda ngo hariya waguki ngo nyir'umupfu niwe ujya ahanuka nyir'umupfu niwe ufata ahanuka niba twebwe turi ba nyir'umupfu donc problème ubona mu cyongereza wenda problème ubona twebwe turi ba nyiri ikibazo ni twebwe tugombye kubanza kureba icyo kibazo n'inzira tuzakinyuzamo kuko nta wundi wakagombye kubisobanura kurusha uwabibayemo n'uwabirokotse nkumva rero ni inshingano z'ababirokotse kubisobanurira abatarabirokotse tukababwira tuti dore ibyatubayeho ibyo ngibyo muvuga byo gufata iminwa y'imbunda ntabwo ariko byagenze ngiye par exemple nkunda kuvuga ibyambayeho ntabwo najya kuvuga ibyo ntazi ibyo byabaye mu gace ntazi mvuga ibyabaye mu gace nzi nkasobanura uko ibyambayeho byagenze ko abantu hano twari turi nk'abasirikare bari barimo ko n'abari bahari bari bahunze ndetse birukansa abasirikare b'abakongomani bari bahari nabo bari bafite urwabo rugamba barwana abenshi bahitaga banikuramo n'akarenge bakiruka donc kuza wenda ukabafata abantu ukagenda bashyira muri za kado concentration ngiye nayibonye kandi abakecuru n'abana n'abantu b'imizingo bishwe n'inzara bishwe n'indwara ubwabo ukongera ukabasonguka ukabacocagura ku bwanjye mbibonamo bya les actes de génocide donc ibyo ni byabaye muri Congo wenda ubundi wo ubona ibyabaye muri Kanama mu ntuza mu buvumo yabyita gutyo nawe akumva yabisobanura gutya bisobanure neza donc ni igihe cyo gusobanura ntabwo ari igihe cyo gutsindagira abantu ibintu ku ngufu ngiye niko byumva kandi nuko nguko nanabyemera urakoze ndagira ngo dusangire amagambo tugana ku musozo tureba ukuntu sosiyete nyarwanda umuryango nyarwanda waziga kuganira ukiga kudakomeretsanya niba hariho ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo ari ukabitanga ushyira ku munzani ureba kandi wishyira mu gutwi kuri wumve iya magambo cyangwa se ibiganiro byawe ndagira ngo mpijambo tugenda tugana ku musozo bwana James Munyandinda hanyuma tujye kuri Emery ndabona yari afite ashaka kuvuga ko munsi y'imbutse ari rugezweho reka tuguhe ijambo oya mwinsimbuka ko ibijyamo niba umaze kuvuga ni ngombwa bwira nanjye ngira icyo mbivugaho ndagira ngo mbashimire ku bitekerezo byiza batanze ndagira ngo nibutse abatwumva ko icyaduteranyije uyu munsi n'ibyo twavuze byose biturutse ku mpaka zaturutse kuri za réseaux sociaux z'abavandimwe babiri b'abanyepolitike bavuze ibintu batumvikana cyane cyane bishingiye ku nyito y'ibyaha cyangwa ubwicanyi bwakorewe abahutu bamwe bakabyita ko ari jenoside abandi bakaba bakibyita ko ari ubwicanyi kugeza ubu butaraba jenoside kugeza igihe inkiko zizabyitira jenoside cyangwa se institution zishinzwe kubyita jenoside zizabyita jenoside izo nizo mpaka rero zakuriye ibibazo noneho ahangaha abavandimwe bakavuga bati ibi abanyepolitike bagombye kureka ibi ngibi ngira ngo nizo intervention yaba Munyandinda yaba na Minani basa naho bahurijeho bavuga bati abanyepolitike ntibabirekera abandi abo bantu babirokotse cyangwa se andi mashyirahamwe yenda
abishinzwe abari abireba abari abivuga n'abanyepolitike babyihorera igihe nkavuga nti rero ndagaruka kuri terme y'ikinyarwanda uvuga ati muramponda ariko si inoga kuko iyo umbrella muvuga donc icyo kintu cyajyaho dufashe concrètement icyo kintu rero dufashe nko mu Rwanda ibintu byagiyeho kugira ngo bivuge ku byerekeranye n'akababaro abantu bagiye bagira icya mbere nibuka yashyizweho nande n'abacirokotse jenoside yakorewe abatutsi ariko se ibuka ifashwa nande ifashwa na leta ibuka yagiye mu kwaha kwa leta ikindi kiriho CNRG komisiyo y'igihugu ishinzwe kurwanya jenoside yashyizweho nande yashyizweho na leta ikorera leta ibyo ikora byose turabizi noneho mukavuga muti twebwe rero tuze hanze nka opposition cyangwa se amashyirahamwe aharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu twebwe twabikora dute byagenda bitumaze kubona ko ibyo mu Rwanda ntacyo twabikuramo kuko byose biri mu kwaha kwa leta noneho impaka zavutse rero zivutse mu banyepolitike bari hanze abanyepolitike babiri bavuga ibintu ariko ari ikintu kimwe akakivuga ku buryo butandukanye noneho ukavuga uti ese Munyandinda navuze nti ati turamutse tugiye kubisaba tuvuye nko muri Loni tugasaba yuko ubwo bwicanyi bwakwitwa jenoside bizagende bifite ikindi kintu kitari politiki noneho na Minani asa n'ubishyigikira aravuga ati nanjye niko mbibona ku buryo abo bantu babanye politiki bagenda bafite amakarita yabo bakagenda babyitwaje ariko ugasanga nyine ibyo bintu bitumvikana neza iyo umbrella rero nkavuga nti twashyiraho twakumvikanaho yabishyizweho nabandi ni bande bayishyiraho babanye politiki n'ubundi baraza bagarukemo ikindi noneho navuga ndagenda ndavuga nti ndabariye guca mu ijambo niyo numvise neza ibyo Minani yavuze ko abanyapolitiki babigendera kure ahubwo abantu bagiye muri ako kababaro abantu barokotse ibyo byaha bya jenoside akaba ari bo bakwiyoruganiza bagakora iyo representation yabo ikintu kibarepresenta noneho bakagaragaza akabaro kabo ndumva ariko yabivuze aho ngaho rero ntabwo nibyo nagira ngo ngereho ntabwo nemeranya nawe kuko muri abo bantu barokotse ubwicanyi Minani arimo yavuze ko aje hano nk'umuntu warokotse ariko afite iryo koti ryo warokotse ariko ahandi akagira ikoti ry'umunyepolitiki urumva ko ibyo urumva ko ibyo bintu bigoye kuko nanone niba twemera kuzashyiraho inzego za demokarasi rero iyo tuvuga demokarasi ni ukuvuga ngo ni ibintu bijyana muri icyo bita ngo etat de droit noneho iyo demokarasi ikatujyana muri za regime na n'ubundi iragenda ikatugarura mu bintu bya politiki iyo regime demokratike rero n'ubundi abanyepolitiki ntabwo tuzabahungira ikindi noneho tuvuye ko abo bantu barokotse ubwo bwicanyi bazashyiraho icyo kintu kizagenda kikabafatira iryo jambo rikagenda rikazajya gusaba muri Loni ese Loni mujya gusaba yose ntabwo ari abanyepolitiki Loni igizwe n'abandi igizwe n'ibihugu ibyo bihugu se bihagarariwe n'abandi bihagarariwe n'abakuru b'ibihugu rose abakuru b'ibihugu se abanyepolitiki ugasanga nanone rero ngewe nkavuga nti ntaho iyo politiki tuzayihungira icyangombwa nuko twebwe tuvuye nk'abantu bari hanze twavuga tuti icyo kintu niba kinagiyeho ni igikorwa mu buryo bwa demokarasi koko ariko nanone twebwe duhuriye hanze haba mu mashyaka ya politike haba mu mashyirahamwe y'uburenganzira atabogamiye kuri politike ndetse n'abaaktiviste ba droit de l'homme uburenganzira bw'ikiremwamuntu bari bakwiye kugira ngewe personnellement niko byumva kavuga nti bagombye kugira uburyo nabo babivugaho kubu ngubu hari umuntu ushobora kwibaza ati ese ibyo ambasaderi Charlotte Mukankusi yabivuze abikuye yabivuze ku giti cye afite aho yabikuye kuba baganiye afite wabimutumye n'uburenganzira bwo kuvuga uko atekereza ibintu ariko nanone akavuga ati akomoka muri RNC sibyo noneho akomoka muri RNC ndetse akaba no muri komite mpuzabikorwa
ya RBB. None se muri RBB bira bintu babivuga kimwe, none se ajya kubisohora akabivuga ku karubanda, hari uwo yagishije inama ngo ajye kubivuga, yabivuze ku giti cye cyangwa se afite uwamutumye ntawamenye. Ariko ibyo ni ibintu bigaragaza amarangamutima y'umuntu n'icyo umuntu atekereza, ariko bitavuze ko institution arimo nk'ishyaka rya politiki ari ryo ryamutumye. Namutega nuko nawe ishyaka abamo rya CNRD FLN sinzi niba ari ryo ryamutumye kugira ngo avuge, nawe bijyana n'amarangamutima nuko abona ibintu. Noneho nkavuga nti rero ni ngombwa ko abantu twakwicara, abanyepolitiki bakaba bafite position yabo ikabizwi, yenda twavuga tuti kuko mwebwe muharanira inyungu za politiki, reka ibyo bintu uko position yanyu muyizi mwayishyize ahagaragara mukayivuga, turayizi namwe n'abariya bose turabizi, ariko mureka duhuze abantu bagira ubwo butumwa bwanyu muri ya demokrasi. Kuko demokrasi ni ukuvuga ngo iki? Ni ukuvuga ngo niba duhuriye mu ishyaka rya politiki turi abantu tuvuge nk'ijana cyangwa uko bangana, niho hazamo bya bindi by'amatora n'ijanisha. Bavuga ati rero abenshi babyemeje, twese rero dufashe icyemezo kivuga ati ubwicanyi bwakorewe abahutu ni gutyo bwitwa dukurikije ibimenyetso biburanga. Ubwo buri shyaka rikagira position yaryo. Gato Emery, umbabarire gato rwose aho ugeze kugira ngo tuhasobanure neza. Abanyapolitiki urabona impaka badushyizemo, ibi byose ahubwo ngiye mbona n'abanyarwanda bari buzagira aho bahurira, abanyapolitiki bo babakurura, umwe bamujyana iburyo undi bamujyana ibumoso, ku buryo nabo babuza abanyarwanda nabo bababaye bahuje akababaro bo bashoboraga kwihuza bakafatana mu mugongo, ahubwo abanyapolitiki bo babajyana mu mpande zihabanye. Aho ngaho urabona hatarimo ikibazo. Emery Nshimiyimana, ikibazo nanjye ubwo wenda nuko atari ikibazo, ibibazo nakubaza nse abo bantu uvuga ni bande batari abanyepolitiki? Abo banyarwanda bandi uvuga ni bande batari abanyepolitiki? Barazwi aho cyahereye. Urumva ni mpamvu mbwira nti ibyo ni nahereye uvuga nti ntuyitaho ariko yikwitaho. Ntabwo bivuze ko niba ikwitaho kuri umunyepolitiki nukuri ubu ni hahandi iyo politiki izakomeza influence ibyo bagenda bavuga. Ntiwayijyamo ureba neza aho ikujyana. Wowe wajya mu ruzi urwita ikiziba kandi ureba ko ari uruzi. Oya, none se nkanjye sindi muri politiki, sibyo? Nge ndi muri Ibuka Bose Rengera Bose, kandi position yacu murayizi kuko ntituyishe, twayishyize ahagaragara. Twavuze ko mu Rwanda hari ikintu cyitwa apartheid mu Rwanda, twanabikozeho inyandiko ndende, tubisoramo n'igitabo twerekana impamvu tubivuga, ndetse na Minani aherutse gukora ikiganiro cyiza yerekana ko mu Rwanda hari ikintu cya apartheid. None se ko tutarabanye politike kandi tukaba bizwi ko turi ishyirahamwe ritari rya politike, ibyo bintu tuvuga ariko Emery kuvuga ko abanyapolitiki ntabwo ndi umunyepolitike rwose, kuko simpunga ifo ko tuba abantu pragmatique. Ngewe ndi mu ishyirahamwe ridaharanira inyungu za politiki, sindi umunyepolitiki. Ko abanyepolitiki ba Minani baraharanira kuba ba perezida b'igihugu, baraharanira kuba ba ministre, ibyo simbiharanira. Ngewe ndaharanira yuko abanyarwanda bagira amahoro, abanyarwanda babana bakubahana, buri muntu wese akibukuwe n'undi akibukuwe mu bwubahane. Ndetse twebwe twongera twavuga tuti icyo dukeneye none mu rwego rwa politike nuko tudakeneye abanyepolitike cyo bita les hommes politiques bari solide. Icyo dukeneye ni za institutions ziri solide. Izo institutions ziri solide rero zikomeye, izazindi zizarengera buri munyarwanda uwo ari we wese igihe uwo wundi azabateshutse. Twavuga tuti dufite amategeko, dufite itegeko nshinga twikiriyeho abanyarwanda bose batoye, noneho iryo tegeko nshinga rikaba riturengera twese kimwe. Urabyumva? Ikaba riturengera. Izo byo twita institution. Noneho izo institution z'ubutegetsi tubona muri cya kindi twita état de droit kigizwe na pouvoir exécutif, pouvoir législatif. Hano hanze tutari twagira kadufasha kubahiriza ayo mategeko n'inzego. Hano hanze nta nzego dufite, turi kuvuga ku kababaro kari mu mitima y'abanyarwanda. Iyo none si umbrella izajyaho ishyizweho nande? Abantu ni bande bazayishyira? Ibyo byose ni najyaho izagira aba initiateur,
izagira aba leader babishyiraho, izagira abantu babishyiraho, n'abandi bantu bafite za société civile bamwe na bamwe. Reka dufate urugero rwa association sans but lucratif itari ya politique ariko ivuga ibintu bya politique, association yitwa Jambo ASBL, ntimuyizi? Yandika ibintu ndetse yasohoye n'inyandiko ivuga iti jenoside yakorewe abahutu irahari, iri documenté, bakerekana ingero zayo. Ariko abo bantu se nimwumva uburyo batakisa ngo nabana bo kwa Mbonye umutwa, ngo nabana bo kwande, none ya etikete yabo ikava muri cya kintu biyemeje cyo kudajya gushaka inyungu za politike, ariko bakavuga les faits ziriho zigaragara zibikorwa mu Rwanda, uburyo ibintu byakozwe n'uburyo ibintu bigiye bakabyerekana bakabivuga. Kuba babivuga bagira bati ntibivuga ko ari abanyepolitike, ariko ejo nibajya muri icyo kintu basanga atari babandi b'abanyepolitike, bana bakomoka ku bana b'apolitike, bandi birirwa bavuga politike. Ni handi mvuga nti rero politike turayihunga ariko ikakomeza ikanadukurura. None nkavuga nti ngewe nta icyo bita la science infuse mfite yo kuvuga ngo icyo kintu nakirwanya cyo kuko cyajyaho none kikatwigira uko twareba uko twakwita iyo nyito, ariko bitavuze ko twebwe buri bantu muri autonomy yabo bafite uko babibona. Nibyo navugiyemo, amashyaka afite uburyo ashobora kugera muri politiki yayo uko n'ibintu. None iyo conjugaison izo effort zose n'uburyo abantu babyumvikana muri demokrasi ikatujyana ku kintu kivuga kiti urebye mu by'ukuri nubwo wenda hari cya kintu abaturage babo hasi uko babyumva, abenshi bumva ko bimeze bitya. Noneho ntabwo bivuze ko tudashobora gutera akajisho hirya tuvuye tuti ariko nubwo ko tubyumva dutya, ariko n'abanyepolitike babivuga barya. Ibyo ntibizabura Aroyi, ntibizabura rwose. Ndagira nkubwire tu iyo abanyepolitike ivo continuer yo kuinfluence abantu, ariko abo bantu abanyepolitike bashaka kubyinjiramo ko wabareka ukabafungurira imiryango. Icyo bagenzi bacu bavugaga nuko abantu bafite agahinda ku mutima aribo bafata za initiative, noneho bakiyambaza abanyapolitiki. Ibyo uvuga nibyo muri urwo ruhande, bavuga bati turashyikiriza abanyapolitiki ibitekerezo byacu kuri iki kintu, akababaro kacu uko kameze. Abanyapolitiki nk'uko James Munyaninda yabisobanuye neza, bakagaragaza wa mutima wo kwifatanya no gufata mu mugongo ababashyize imbere yabo agahinda bafite. Aho ngaho niho bihurira, aho niho bishobora guhurira. Ariko uvuze ngo bakingura imiryango abanyapolitiki nibaze bavuge ngo nibo bazagaragariza agahinda. Oya Aloyizi siko navuze, ushobora kuba yumvise nabi. Oya navuze ko ibyo abanyepolitike bavuga ntabwo twabiterera iyo ngo abantu bareke kubyumva, kuko nabyo ni ibitekerezo kandi ni abana b'igihugu na bene igihugu, sibyo? Ariko nanone ntabwo twabaha iyo etikete, iyo chapeau yo kuvuga ngo bagende baturepresente aho ngaho dushaka gutuma mu rwego mpuzamahanga. Ibyo byo ndabyemera, ariko none nkavuga nti ibitekerezo byabo ntabwo twabitererana ngo tubuye tuti ukubera ko n'ubundi basanzwe bafite uburyo bashaka kutujyanamo muri politike, mu nyungu za politike, ibitekerezo byabo bafite ngo twere kubyumva. Noneho rero hanze turi rero uko wowe ubibona, reka tuvugishe ukuri uko wowe ubibona. Urwo rwego arega ikintu twibagiza nuko tumaze imyaka 27. Imyaka 27 ni myinshi. Araza initiative nyinshi za, reka mfata urugero rwaho byaturutse amagambo Charlotte yavuze n'undi akamusubiza. Ba Charlotte yari muri RNC, ariko muzi ko mu mwaka wa 2010 habaye ikintu cyitwa Rwanda briefing, cyari gihuje abantu bari bahuriye mu ishyaka rya RNC. Nyuma y'igihe runaka hari ibintu batumvikanyeho. Mu byo batumvikanyeho nkeka ko n'icyo kibazo cy'inyito y'ubwicanyi bwakorewe abahutu cyari kirimo, kuko igice cyavuyemo kikajya ukwacyo kiyobowe na Rudasingwa cyo cyemeza ko kidashidikanye ko abahutu bakorewe jenoside, kikanabivuga. Murabyumva? Ibyo sinjye ubivuga, ni ubivuga aho mwabishakira hose mwabibona, bo bemera ko ubwicanyi bwakorewe abahutu ari jenoside. Ikindi gice rero cyo ntikivuga ngo kibyerure. Ibyo rero urumva ko hari ibitekerezo bitandukanye. Abo banyepolitike rero yenda twabareka twabo tutireka twere kubatuma. Ahubwo ngira ngo utanze urugero rwiza. Uko bose regira bose. Utanze urugero rwiza. Ariko bwitwa ngwiki
utanze urugero rwiza ni uko abanyapolitiki ashobora no kuyemera uyu munsi ejo akayihakana. Abanyapolitiki bajyaho inyungu zabo zibajyanye, kandi niyo binjiye mu kintu nk'icyo bagikoresha mu nyungu zabo. Aho ngaho rwose ntawe wasobanurira yuko ibyo atari ihame. Ni ihame, nibyo biri kuba mu Rwanda na hano hanze nabyo. Niyo mpamvu abantu bari gusakuza, bari kujya impaka. Reka rero ngo ntashyirarekwa, reka dusigaje iminota 5, reka buri wese afate iminota 2 y'ijambo ryo gusoza, ariko izi mpaka tuzazigarukaho, tuzakomeza. Ntabwo mu gihe bikiri mu mitwe y'Abanyarwanda no mu mitima y'Abanyarwanda, radiyo Urumuri izongera ibahamagare rwose kugira ngo dutere intambwe mu bitekerezo birengejeho ibyo twaganiriyeho uyu munsi. Ariko iby'uyu munsi rwose ndabibashimiye. Reka duhere kuri James Munyandinda agira akajambo kagufi k'umusozo. Murakoze cyane muvandimwe Aloys Mpunga, kandi ndashimira n'abavandimwe twari muri iki kiganiro batanze ibitekerezo byiza kandi bitandukanye. Nkaba nkomeje gusaba Abanyarwanda yuko bakomeza kwihangana muri ibi bihe bikomeye byo kwibuka, kandi nkaba rwose nshishikariza n'Abanyarwanda bakomeje gushaka ko ijambo jenoside yakorewe Abatutsi imenyekana, riba recognized, ko batagomba gucika intege, bakomerezaho. Wenda nk'uko twabiganiriye mu kiganiro cyacu, bo kujya bahutaza umuntu wese wagira imyumvire itandukanye n'iyundi, n'iyubyemera, ubyemera ajya akomeza inzira ye. Ni ukuvuga ngo buri gihe cyose iyo umuntu azagira icyo ageraho, agomba kunyura mu mikoki, agomba kunyura mu tubande, agomba gusimbuka inkuta kugira ngo azagere aheza ashaka kugana, vuba n'inzira z'inzitane. So abantu bacika intege, bakomeze igikorwa cyo kwibuka, kubabara no gushaka inyito bumva zibereye amarorerwa bakoreye. Muri make nicyo nabamvuze, kandi nkaba nifuriza Abanyarwanda bose ibihe byiza, weekend nziza n'amahoro muri rusange. Urakoze, turagushimiye James Munyandinda kuri uwo mwanzuro mwiza utanze, ndetse n'inama numva rwose zifite icyo zamarira Abanyarwanda. Reka duhe na Jean Marie Minayi nawe umunota wo gusoza. Murakoze muvandimwe Aloys. Mu gusoza byinshi uretse gutsindagira wenda ibyo twaganiriyeho, ari Abanyarwanda basanzwe politike, ari Abanyarwanda bari muri za societe civile cyangwa se aba-activiste, no kuvuga abaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ndetse n'abanyapolitike, rwose bajya bagerageza mu mvugo zabo bakirinda gutoneka barokotse ubwicanyi, bwaba ari ubwicanyi bwahitanye imbaga y'Abatutsi cyangwa se bwaba ari n'ubwicanyi bwibasiye imbaga y'Abahutu. Kugeza ubu ngubu nk'uko twabivuga, akababaro ke akakagaragaza, akakumva ko uyu munsi wa none bigaragara ko Abanyarwanda benshi cyangwa se hafi ya twese twakozweho mu buryo n'iriya n'ibyayikurikiye. Hanyuma rero nkarangiza mbwira wenda muvandimwe Emery, ntabwo ntunyumve nawe muvandimwe, cyane cyane ku bijyanye n'icyo ni igitekerezo cyaje gutya, kandi numva isangiye, ndetse n'umuvandimwe Aloys moderateur w'ikiganiro nawe ntabwo yagiye kure. Ubu bwicanyi twabaha ijambo bakaba aribo bikorera ibyabo, ntabwo bivuga ko turyambuye abanyapolitiki. Rya politike riba rifite uburenganzira bwo gushyiraho umurongo wa politike waryo ryemera, rizadefanda imbere y'abanyarwanda, kimwe n'amashyirahamwe yahatira
gushyira mu mirongo ya politike yabo cyangwa se mu bijyanye na proje zabo bakora ikijyanye n'inyito ya jenoside y'abahutu. Ngewe nkumva ko jenoside y'abahutu nge nemera jenoside yakorewe abatutsi bafite inshingano nyinshi nk'uko nabivuze ngo nyir'umupfu niwe ujya ahanuka, zo kugira ngo basobanure ibyababayeho, bakabisobanura mu magambo yumvikana, bakabisobanura kandi batarya iminwa, kandi nta n'uwe wabisabira uruhushya. Ntawe dusabira uruhushya rwo kuvuga ibyatubayeho. Ariko nanone nkavuga ngo vugaga ni igitekerezo cyaje, ntabwo kivuga ko abanyapolitiki tuzaba tubambuye ijambo nabo ngo bo kutazajya bavuga kuri ibi bintu. Ariko icyo twavuzeho na bakwiye rwose ibi bintu kuba aribo bashaka gufata iya mbere, banibagije n'ababirokotse. Ababirokotse nibo ba nyiri ikibazo, nibo ba nyiri umupfu bajya ahanuka. Ibyo organization yagezajyaho abo ngabo nibo ubwabo bafite ukuntu bafite bakwiyorganiza bakavuga bati twebwe dushyize hamburera nk'uko nyine na Ibuka yagiyeho, nk'uko n'izindi association z'abarescape mu nkatwe turi hanze ko tudafite igihugu bizagorana cyane. Birumvikana ko nta moyen zime dufite, nta moyen materiel, nta moyen financier, ariko abagiye inama ari babiri baruta 8 ariko rwose zabo banyande zombi nkumva ko rwose ni ukubatoneka rimwe na rimwe. Avuze iki n'iki n'uri avuze iki n'iki, ntabwo nshaka kujya mu by'amazina, ntabwo ari ngombwa, kandi nabisobanuye mu ntangiriro position yanjye uko ihagaze. Ndangije udahwema gushakisha ibiganiro nk'ibi ngibi bikangurira abanyarwanda, bibamurikira, akomereza aho, kandi n'abavandimwe b'abanyarwanda baninkeka ko nabo bagushyigikiye. Mugire weekend nziza, mukomeze no kugira ibihe byiza n'amahoro. Ugire weekend nziza nawe Bwana Jean Marie Vianney Minani, wakoze cyane ku musanzu wagize watanze muri iki kiganiro. Reka duhe na Emery Nshimiyimana nawe akanya asezere ku batwumva, aha n'umwanzuro ibitekerezo byiza duhaye. Murakoze muvandimwe Aloysius Impunga, ndagira ngo mbashimire cyane uyu mwanya muduha kugira ngo dushobore gusangiza abanyarwanda, ari abatwumvise n'abazatwumva ejo cyangwa n'ikindi gihe, bana n'abadukurikiye ibitekerezo bitandukanye twagiye tugira. Icyo cyiza kuko mu Gifaransa baravuga ngo du choc des idées jaillit la lumière. Ubwo rero ibitekerezo byacu bitandukanye nibyo bidutegurira igihugu cyiza twifuza, kirimo demokarasi yisanzuye, aho buri wese avuga icyo atekereza. Iyo demokarasi muri iki gihe ikaba ntayihari mu gihugu cyacu. Rero musoza kavuga nti amazina ashobora kuyavuga kuko ntacyo bintwaye, ibyatuzanye hano mpaka twagize zavuzwe n'abavandimwe babiri, yaba Mutega yaba na Charlotte. Kavuga nti twe Mutega tumutumye akavuga icyo atekereza, ngiye ku giti cyanjye ntacyo bintwaye, na Charlotte tumutumye akavuga icyo atekereza nabyo ntacyo bintwaye. Icyangombwa nuko yaba Mutega yaba Charlotte natwe twese akavuga ibyo atekereza Emery, cyangwa akavuga ibyo tumutumye. Ibyo atekereza bitandukanye, afite ibyo atekereza bihuye yenda n'ibyo ntekereza, kandi cyangwa bihuye n'ibyo abayici batekereza kandi batagira. Icyangombwa nuko icyo duhuriyeho nicyo nagira ngo merezeho, nuko yaba Mutega yaba Charlotte icyo bahuriyeho nuko ari agatsiko kari mu Rwanda twese kadutsikamiye katubangamiye. Ngira ngo icyo bagihuriyeho mu bitekerezo bitandukanye. Ubwo rero nkeka ko kuvuga ko iyo qualification ya jenoside uko yazitwa, ibyo n'uburenganzira bwe kuko nabyo mu mategeko birebewe. Noneho n'undi kuba yavuga ko we uko abibona ko ariko bwitwa, nawe n'uburenganzira bwe niko abibona, ariko nkakeka ko buri ruhande rufite aburuhuriyeho ari benshi cyane. Ubwo buriya demokarasi rero twifuza, kavuga nti icyangombwa nuko abo bombi bari bakwiye kwicarana
twese tukicara hamwe tukabiganiraho, hanyuma muri kubiganiraho tukagira icyo duhurizaho twese. Icyo duhurijeho twese nkeka ko tutakwirengagiza ibitekerezo by'uriya cyangwa iby'uriya, ibyo byose twabyumva, noneho muri kwa kuganira kwiza y'agacaca mpora mvuga, bigatuma tugira ibitekerezo byiza twahurizaho kugira ngo iryo jwi rigende ari ijwi rimwe, atari amajwi abiri atandukanye. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, ari ibintu bavuga bati un génocide peut en cacher un autre. Twebwe rero nk'abacikacumu, wa mugani wa Minani, barokotse ubwicanyi bwakorewe cyane cyane muri Kongo ndetse no mu majyaruguru yaruguru iwacu, nagira ngo mbabwire yuko nkangurira abantu kugira ngo batange ubuhamya bw'ibyababayeho, kuko no kugira ngo ibyo bintu bizemerwe cyangwa se bigaragare isi yose, nuko ababibayemo bahaguruka bakabivuga bashize amanga, bakavuga ibyababayeho. Icya gatatu narangirizaho rero nuko n'amagambo meza numvise mu ndirimbo ya Byumvuhore watwumvishije, nuko icya mbere ni umuntu n'inkundi, buri wese niyumve ko ari inkundi, ko abantu bose barishya mu kababaro aho kava kakagera. Icya kabiri nakuyemo nuko abantu rero barawunganye. Ubu banganye n'iki? Ni umuruho, ni umubabaro, ni biki? Ibyo nacyo ni ikintu cyangombwa nabonye cyazatugeza ku bwiyunge nyakuri. Niba umuntu ari inkundi bakaba banganya umuruho, nuko akababaro ka buri wese nta karuta akundi. Icya gatatu nakuyemo nuko unanjye ndibuka, natwe rero reka twibuke, kuko leta y'u Rwanda iri hariya yimakaje ko hakwibuka bamwe abandi ntibibukwe. Ubwo rero nanjye ndibuka nakuye muri iyi ndirimbo, ibyo uko ari bitatu bizatugeza muri bwa bumwe n'ubwiyunge twebwe duhora tuvuga muri ibuka bose, yuko aribyo byo bizatugeza mu kuri nyakuri, nitwumva ko twese tuvasa, akaba ari nayo slogan yacu. Iyo tuvuga ngo tuvasa ni amaraso yaba y'umuhutu yaba y'umututsi cyangwa umutwa, yose aratukura arasa. Akaba ariyo mpamvu tuvuga tuti ako kababaro ka buri wese, urupfu yapfuye urwo ari rwo rwose, akababaro kagombye kumvikana, buri wese akagirira empathy umugenzi we, akagirira icyo kintu mugenzi we, no kumva ko akababaro kose kangana. Ubwo rero nagira ngo ndangirize aho ngaho, kandi mbashimira abavandimwe twahuye, nshimira n'abadukurikiye, nshimira na Radio Urumuri yaduhaye umwanya kugira ngo dutange ibitekerezo. Murakoze. Ni jyewe ubashimiye mu izina rya Radio Urumuri no mu izina ryanjye bwite kuba mwaje gutanga ibitekerezo. Ni by'igiciro kuri Radio Urumuri, tubiha agaciro gakomeye, kuko twimakaza nka radio ya societe civile, twimakaza demokarasi, tukimakaza ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo. Niyo mpamvu iyo ubwo bushobozi n'uburenganzira Radio Urumuri ibashyirira ahagaragara, ni ibintu byo gushyigikirwa, ni ibintu byo gushimwa. Nkaboneraho no kubwira abandi banyarwanda yuko kuza gutanga ibitekerezo byawe ari uburyo bwo kubaka abanyarwanda, ari uburyo bwo kubaka igihugu cyawe. Umuntu yavuga ko atari uburenganzira, ahubwo umuntu yavuga yuko ari n'inshingano. Mwebwe rero nkaba mbashima kuba murangiza izo nshingano, mugakoresha ubwo burenganzira n'ubushobozi mufite kugira ngo mufashe abanyarwanda kumva ibintu ku buryo burushijeho. Muri intwari, ndagira ngo mbasezereho mbabwira nti Imana ibane namwe, mugire wikendi nziza, kandi Imana ibaho umugisha. Buriya tuzabarya kara mu gihe Radio Urumuri n'ubundi izaba ikeneye ubunararibonye bwanyu n'ubushake bwanyu bwiza. Murakoze cyane, naho utaha. Wapfushije umwana kakibura ikibondo waya, yarapfushije umugaye cyangwa se ari ingabo, waba ari ibibondo cyangwa se ingaragushenge, yarapfushije uwiga cyangwa se uwigisha.
ndakubeshye shenge warahunganya umuntu n'inkundi niko nkubwiye waya warahunganya niyo mpamvu nkubwira urabyumva ko umuntu ari mundi jye nawe nkongera nkakubwira urabyumva nkabisubiramo ngira nibyo kwibuka nyine nk'imfubyi yose mureba nk'umupfakazi wese mureba nk'uwapfushije wese wabonye nk'uwaburanijwe wese aho hose umuntu n'inkundi urabyumva kandi ndakubwiye ntibyumve sirenga ngo ncire urabyumve n'inama nkugira izisumba urazumve agahinda nikabibyo urabizi sinshaka ko keharera nanjye kuko